yawe. Nibyo tujye kukugezaho mu kino kiganiro, ugikurikire kugera kirangiye, wiyumvire ibyo bintu ni ibihe byagufasha mu kwirinda no kwifata neza urinda amagara yawe. Ikintu cya mbere ugomba kwirinda ni ibiryo bikaranze ku buryo burenze, ibiryo bifiritije, reka nkoresheje iryo nshinga. Byagaragaye rero yuko atari ibiryo byiza, bishobora kugenda bigatuma ya mitsi ijyana amaraso mu bice bitandukanye by'umubiri w'umuntu yifunga kubera ibinure biba bivuye nyine muri ayo mavuta, noneho umuntu akaba yagira ikibazo cya hemohaji, imitsi imwe n'imwe igacika cyangwa ikifunga, kuko niko biba byagenze kugira ngo umuntu agire AVC. Ifiriti rero iryohera benshi, ariko ntabwo ari byiza kuyirya buri gihe buri gihe buri gihe, kuko iba yatekeye mu mavuta nyine, iba ikize ku mavuta menshi kandi ibinure byinshi ntabwo ari byiza kuko biba bikize kuri cholesterol. Bishobotse unagiye ubirya, bakugira inama yo kubiherekeresha nk'ibitunguru, cyangwa hakaba harimo nka ayi, cyangwa se za salade zirimo za karoti, kuko zo ziba zikize kuri antioxidant, bigasa n'ibikoze balance y'ifiriti washyize mu mirire yawe. Ifiriti rero ku meza ntabwo ari ubusirimu ya buri gihe, ushobora kuba uyikunda ariko ntabwo ubuzima bwawe bwo buyikunda ku buryo buhoraho, ku buryo bwa buri gihe. Ikindi cya kabiri ugomba kwitondera ni umunyu. Umunyu mwinshi, umunyu wo kongera mu biryo, ibyo uriye byose bikaba birimo umunyu, bikaba bikize ku munyu, umenye yuko atari byiza, bishobora kukubera ikibazo cya arrêt vasculaire cardiaque, ari cyo nyine kibazo cya AVC bita heart attack mu cyongereza, gihitana abantu benshi. Umunyu, umunyu, umunyu ntabwo ari mwiza ku buzima bwawe, ntabwo ari mwiza ku buzima bw'umutima n'ubwonko ku buryo bw'umwihariko. Ikindi ni isukari. Isukari nayo ntabwo ari nziza, nayo ishobora kukubera nyirabayazana w'ibibazo byinshi, birimo n'ikibazo nyine turi mu kuvuga cya AVC, kuko isukari isanzwe ubizi ko itera za diyabete, itera ikibazo cya tansiyo, kandi ishobora kuba nyirabayazana yo gucika kw'imitsi cyangwa kwifunga. Ntabwo rero isukari ari nziza mu bijyanye no kwirinda ikibazo cya AVC. Ikindi ni inyama, akaboga nyine uko bakita akaboga, cyane cyane viande rouge, inyama zituruka ku nka n'ibindi n'andi matungo afite viande rouge ntabwo ari nziza. Inziza rero bakugira inama ni ijyanye n'amafi, inkoko se zitari za zindi z'umutuku, kuko iz'umutuku byaragaragaye ko zishobora kuzanira ikibazo cyawe umutima n'ibindi bice by'umubiri w'umuntu. Viande rouge ntabwo ari byiza. Ikindi rero ni amavuta, amavuta menshi, ukunda urukarango, ibyo utetse byose ukabikaranga kandi ugakarangana amavuta menshi, kandi nanone ukayateka kuri temperatire yo hejuru, ibi byose ntabwo ari byiza. Ni inama abantu bazi ibijyanye n'imirire no kwirinda k'ubuzima bw'umuntu bakugira inama. Ibyo bintu bitanu nubyirinda uzaba ufashije umubiri w'umuntu guhangana n'ikibazo cya AVC gikunda kwigaragaza. Noneho niba bakubwiye n'isukari, ukirinda cyane cyane guhora Ibiryo byinshi, hari ibiryo birimo nk'imiceri, birimo imigati y'umweru, ibiryo bikorewe mu nganda se birimo umunyu mwinshi, hari ibiryo bikize ku masukari, ukagerageza kubaransa kugira ngo nyine wirinde bya bibazo bishobora kwangiza umutima w'umuntu. Ibyo rero nubikora uzaba ufashije umubiri wawe kwirinda ikibazo. Urebe mu biganiro tugusangiza hano hasi, twavuze ku kibazo cyane cya AVC kuko giteye inkeke igihe hemejwe yuko kiri mu ndwara ebyiri za mbere zifite umubare munini mu kwica abantu benshi ku isi, haba ku bagabo, haba ku bagore. AVC ni ikibazo no mu baturanyi no mu makuru ujya wumva buri munsi abantu bagira ikibazo cya AVC. Ndagushimira wowe wakurikiye kino kiganiro, ukurikire n'ibindi twakoze byaba bijyanye n'ikibazo cya AVC cyangwa n'ibindi ku buzima, urebe kuri runo rubuga rwacu urahasanga amakuru menshi yagufasha mu buzima. Njyewe waguteguriye bino biganiro nitwa Celine, urubuga ni Ntayoberwa. Urakoze, wibuke gukora subscribe niba ari ubwa mbere ugeze kuri ino channel kugira ngo ujye ubona ibiganiro uko bisohotse, ndetse unagire uruhare mu guteza imbere.